Amagambo menshi kugira ngo ndarebe gusa ndatwara. Kuramo n'iyo shati, kuramo n'iyo shati mu gihe utarambereza ibyanjye. Kuramo, gera vuba, asigaye ikira wagukuramo n'iyo kabutura se, kuramo iyo Kuri kabutura. Gisozi. Ngenze ndabona ni ukuri kw'Imana. Yego, aka kanya ubu usaze ku manywa. Ubundi si byo birakureba pe? Uwo mujama wamukoreye ubugome pe, ndi kubona unazimukuyemo kano kanya ziracyari. Ni aka kanya duhuye kiri kubera ikikosi cyawe kiri kwitembeza kabisa. Ndagufashe, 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 ubwo turamwica. Iki muranyica kubera iki? Nguramo. Kuramo. Sha, mwambabare. Sha, yambaye. Nye mwambabare. Twari tugiye uramukuramo, kuramo neza, wari warigenza gusa ipantaro tuyijyanira. Oya, mwihorere. Sawa. Ahubwo njyewe Ndirimbo bita Kashe. Ndayo ndazi indirimbo yitwa Kashe. Ntayuzi. Kashe, kashe, kashe. Umva njyewe, umva ukuntu tugiye kubigenza. Ngiye kuzajya ndaririmba, wowe wikirize. Yandeyeho kashe, twagiye, c'est confirmé bébé. Yandeyeho. Umva, uri kubona ya ndirimbo ihagije? Oya. Hari indirimbo numvaga kera bayitaga ngo ikira. Kubita. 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 Buri muntu ngo Buri muntu aguye muri mood we. Mugiye kubita. Mugirende. Kugura inzugi hano ni umuntu. Komera si nkomera, nijiguye umutima ra. Kubyukanye umuntu abisha uvuye kunywa. Aho sinzukana umuntu abi hehe? Ahantu wabonye robine sha? Ah, shavani vamere. Hano kuva hano si hano ni kuri WASAC. Kandi sinamazi urayanyine. Amazi si ndo yaguha amazi, hano ni ndo yaguha amazi. Nakubwira amazi ndo yahenze. Ijerekani risigaye riragura angahe kubizi kuri robine? Si ubundi bibwira iki kona ari amazi, abantu barasetsaga ahubwo. Nagari ni konteri sinago. Konteri si iyi konteri, iyi ni konteri. Nasi iyi ni Ruhuka kandi. Iyi ni Ruboneka. Ah, bani hano nda amazi tugira mwana. Kandi sinarayanyine koko. Ndetse hano twamuna amazi. Ngende. Sinundi nindukusanya hano, nindukuntangiye, nindukunyohereje. Shamugi, ariko sininde wo kwisa umugisha ko ndi kubona uri umwaku wigende. Kuva hano wakicuco cyangwa kubita urukweto duzongera no guhinguka hano kunyumva. Urambabaje sha, urambabaje. Kababarwe n'iminsi. Ko mba ndi kuguhamagara ukanyirengagiza ngaho ari ibyanjye, ngaho atari ibyanjye mba ndi kukubaza. Ntabwo mve nakubonye. Nta n'amagambo menshi, gira vuba, gira vuba. Ndarebe gusa ndatwara. Kuramo n'iyo shati, kuramo n'iyo shati utarambereza ibyanjye. Kuramo, gera vuba, niwe wanga kuvamo n'igenda. Asigaye ikira wagukuramo n'iyo kabutura se, kuramo iyo Kuri kabutura. Gisozi. Ubwo ziruka no ku musozi. Umva, ariko njyewe rero padiri natangira kuvuga misa ako tuje mu mwuka tuvuga ati haleluya. Ahubwo undi cya cyaje kunzaba amazi. Nzi ko mbugiraga umugezi mwihera amazi ko ndabigema. Shaje afite agasuzuguro kare. Oya, oya. Kirasi kibaye iki ye? Ese yabaye iki? Menya siporo zahagaze batarangije muri siporo. Rusi mare marere, Umva. Mare ko tugiye gusenga, amasaha yo gusenga akaba ageze ukaba uri muri siporo, ubu byagenze bitera? Rusi misa bayihinduye ra. Kugabanya ibinure. Ufite ibintu se? Yewe, diyabete yamaze abantu burya. Ubuyoka ibinure se. Nta n'ikibazo ufite guca inkweto se zawe ziri? Kugabanya ibinure. Inkweto ziri? Ngaho kino kinure cyo ufite waza tukakigabanya. Ngira agatwe gato kakarinda urugo. Ndi Urede. Genze ndabona ni ukuri kw'Imana. Abonye rwose. Yego, aka kanya ubu usaze ku manywa. Ubundi si byo birakureba. Ndi muzima, ni ikibazo cy'ideni. Ariko mana, amadeni yishe abantu basigaye barasara ku manywa. Ibintu padiri ariko, ibintu padiri yavuze ko kuri misa ya Nagize n'igisazi. Umusazi si umusazi wa hehe? Umusazi wa hehe? Amadeni azarikora. Ni ideni buriya, ishati bayifashe buriya no ntabwo uri kubibona ko yambaye inkweto, umuntu usa neza kuri. Hari abantu rero batajya bagira gahunda. Gahura muhungu yavuze ko agiye kunzanira boro, ubwo izo boro ndategereza ngo ize ryari? Ko reka nze ntegereza akanya gatoya tu. Usanze ndi kukuvuga sha nawe. Bimeze bite se? Ni neza, ni utuse. Uduke. Ndi kubona tukiri tuzima da. Turacyari kose. Na ka kigoma. Uramba ngaha sasa. Akasi ubwo uri kubona ndaguha ngahe da? Munjakamo 5 kabyibuze, akako ni agashwange ako urapfa kumva 1000. 1000? Ngewe ndi kubona byose Ubwo byose amwamba ubifatanyije. 600. Ndi kubona byose ubifatanyije, naguha 1000 ngajya guterera ngazana ndazambika yiriya kaboyi yanjye, ariko si n'ubundi ko ndi kubigura gutya nsanze ari ibintu ngwibyo bakaza kuboneza inga. Wapi Ibintu mwana. ntabwo byazamo ikibazo. Njyewe ntabwo nibaga mwana. None wabikuye he? Ni umunyagwa nagujije ibiceri none yanze kubimba, nabimukuyemo. Man, none se uri kumva utamukoreye ubugome? Man, ujye wibuka ko nawe byakubaho, nawe waguza. Nawe ushiye mu rugero Nawe ushobora rwanjye. kunguza ngakuguza nagufata. Nakuguza. Ubwo Ariko njyewe nahita ngwishyura. Biramutse byanze se? Isi ni gatebe gatebe. Byakanga gute? Isi ni gatebe gatebe, uwicisha ingota nawe azayicisha. We yigize imbwa, amafaranga abonye ni uguhita arya ataje Bro, kunyishyura. bro, nawe byakubaho. Njye ntabwo byambaho mwana. Ndi kubona unazimukuyemo kano kanya ziracyari. Ni aka kanya duhuye kiri kubera ikikosi cyari kiri kwitembeza kizi ko tutarahura, rero nanjye mpita Mwese mufatira. mugiye kuguha ngaha. Ndagufashe, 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 ndagufashe. Ubwo turamwica. Iki muranyica kubera iki? Uri kujya, uri kujya. Wari kujya, wari kujya, wari kujya. Muranyica kubera iki? Wari kujya, wowe wari uzi ngo ntabwo tuzagufata wenda kwanze kuramo, kuramo. Nguramo. Kuramo. Sha mwambabare. Sha yambaye. Nyamwambabare. Twari tugiye kuramukura. Kuramo neza, kuramo neza bwangu mwana. Ese mwabagabo uwo mujya Fata sha, fata. kuramo imyenda? Kuramo umupira, kuramo umupira, kuramo, kuramo icyo gipira, kuramo icyo gipira. Habaye iki? Habaye iki? Gira bwangu se, kuramo, kuramo, kuramo. Akora amasezerano ngo yahita. Habaye iki? Kuramo. Kuramo, kuramo byose. Kubera iki? Kuramo n'umupira, kuramo umupira, kuramo umupira, kuramo. Urajya he? Urajya he? Kuramo ibi, kuramo. Sha mwangirira imbabazi. Kuramo. Njye nakoze iki? Ibintu by'imikino bihari. Kuramo, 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 tiregiti, tiregiti, kuramo. Uwo mujyama yakoze Imyenda ni yande? Ko mutari kumbwira? Imyenda ni yanyu. Uje ugiye kuyimugurisha se? Oya, ntabwo mbenye kumugurisha. Iyo myenda yaragiye kuyigurisha. Shirano, shiranga agiye kuyigurisha. Yaragiye kuyigurisha, yakoze ikahu. Ntabwo bikureba hano sha, wari warigenja gusa ipantaro tuyijyanira. Oya, mwihorere. Ahubwo njyewe. Ndirimbo, indirimbo bita Kashe. Ntayo nzi. Ndayuzi, ndazi indirimbo yitwa Kashe. Yayuzi. Ntayo nzi. Kashe, kashe, kashe. Umva njyewe, umva ukuntu tugiye kubigenza. Ngiye kuzajya ndaririmba, wowe wikirize. Yandeyeho kashe, twagiye. C'est confirmé bébé. Yandeyeho kashe. Oya, ubikoze nabi, tugiye kongera dusubiremo, ukumva? Ngiye kujya nda si wabyumvisha ahubwo? Eh? Hajya n'ibiki? Ngiye kuzajya ndaririmba ya ndirimbo ya Element yitwa Kashe, urayizi? Oya. Eh? Yitwa Kashe, tugiye kubisubiramo, ukumva? C'est confirmé bébé, wandeyeho Kashe. Turacyakomeje, turacyakomeje. Tera indi ndirimbo vuba vuba, tera. Umva, uri kubona ya ndirimbo ihagije? Oya. Hari indirimbo numvaga kera bayitaga ngo ikira. Kubita. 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 Buri muntu ngo Buri muntu aguye muri mood we mugirene. Noneho byahinduye isura pe pe, mw'abantu. Umva rero, Uyu muntu twabwira. muri kumukubita. Ako cyangwa nikuze. Icara nawe hano, icara hano. Icara hano. Nanjye singiye Icara, icara, icara. Ninde ukuzanye hano? Ibintu byawe ntabwo Wowe ko twari twakuretse ugarutse. Wabiguse. Ko twari twakuretse, ninde ukuzanye? Ibi bintu byawe ntabwo nabiguze, nabibahaye. Wabiguse, ni uko bijugunya wereka amafaranga. Okay. Ibintu ntabwo byemewe. Zana hano, zana hano. Zana hano. Zana hano mushere. Zana hano. Wampereza phone yanjye. Hano baraduha 2. Habike bishyira umwo ngaho. Okay, ubu bumushyize aho tumaze twitibaza. Ona se ndamama. Yaducika. Ese yaducika ntashaka agende. Mwampereze fone mwanjye mwa bagabo. Dufite ibye. Wowe ntushaka ugende. Reka ndamufata. Kaje kaje. Twagiye. Uyu nakoze muri dogera utera agakora twumve. Uyu twagiye. Uyu niwe uratera. Kote twumvishe ibyo navuze. Muri mudu. Ntago nabimenye. Yitere yitere wowe twikomereze. Muri munda nguye muri mudu we mugirende kubita. Asigaye kangahe? Turacyakubita. Oya, guca ni ibintu byoroshye, ntugire ikibazo. Dusubiremo kashi kashi. Kashi aya. Ça c'est pas bon. Kubita. Vuye wewe. Iyo ngegera yisone hano. Vuye, uri gushaka iki? Shaka iki? Shaka iki? Ufite ikibazo? Ibivuye mu rugo baranyirukana. Ikisi cyakindi duhuyera. Ikisi cyakindi duhuyera mukanya kiri kugenda kiri gutambara. Niki ngo kiri muri siporo. Ubu bari kihe kibazo wajye? Wowe wagize ikihe kibazo? Ko twabuze ibyo twagufata. Iyo siporo uko bwije unayirimo uri muri siporo. Imyenda zanjye mvuye mu rugo baranyirukana. Yakwatse imyenda yawe. Imyenda yawe. Ntabwo ari ishati, ntabwo ari ishati. Niyo. Ziriya nkweto se icara aho kajya mati. Nuzi ko kunkubita wowe urimo. Wakosore wakubitwa. Twogewe. Hano wari wakubitwa. Hano rero usanze harimo indirimbo. Umva, umva, Mumukubite. Uretse icara neza, icara, icara, icara. Wowe uri aho butuje. Butuje, butuje. Bo, hari indirimbo rero twe turi gutera. Buri muntu ageze muri mood. Biryamamwa. Ururuka, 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 tera indirimbo turi gukora. Wage, Umva. Umukungu bitangiye. We ugiye kuzajya urasubiza ngo kubita gusa ni Kubita, byoroshye. Ntabwo ari ibintu bikomeye. Uri kujyanye, kujyanye, kujyanye. Umva twagiye. Tera indirimbo tege. Buri muntu aguye muri mudu we mugirende kubita. Uyu yagenda tutamuririmbiye kashi ecara hasi. Ese wenda magukubita kugeza ryari? Ye Kugeza bukeye. Kugeza bukeye. Kongera bukira. Nuzi njyewe nganjye mwaduhereye ibyo nakoze. Umva ceceka wewe uracyakubita. Umva ngubaze. Ariko Ubundi uyu yagenda tutamuririmbiye kashi. Najigumira byaba ngombwa. Ariko iki cyayi kashe kashe. Twarangira tutamuririmbiye kashe mwana. Reka tuyimurire ahubwo weho umva ugiye kuzajya urikiriza. Ukumva? Weho ugiye kuzajya urikiriza ngo kashe. Sibyo? Wandeye hiki? Tera tera tera. C'est confirmé bébé yadeyeho. Mbarire gatatu, mbarire gatatu. Mbarire gatatu. Ariko ntacyo uramari. Ndakubana nabi. 1 2 3. 1 2 3.